Reka twumve n'abandi bashime. Reka twakire Chris, nawe agira icyo avuga. Bwana asifiwe. Mbere ko nganira shika hano, reka dusome Mubwiriza igice cya 3 ku murongo wa mbere. Haravuga ngo, Umubwiriza igice cya 3 ku murongo wa mbere: "Ikintu cyose kigenerwa igihe cyaco, n'icyagambiriwe muri iyi si munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacu." Bwana asifiwe. Mbere ko tugira ko aricyo tuvuga, ngane narimbe gatoya umunota umwe. Sawa. Biriho byinshi, biracariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima, nubwo twaba tunyura mu bigeragezo, Imana byatuma dushima. Muze nshuti, dufatanye tuvuge kimwe: birakwiye, nubwo twaba tunyura mu bigeragezo, Imana ibifitiye igisubizo. Amen. Amen. Mbere na mbere turashimira Imana ko yatwirije amahoro abangana gutya. Nari mvuze ati mbere na mbere ndashimira Imana ko yatwirije abangana gutya. Ngira ijwi rinini rero muri mikorofone, si impamvu ritaryumvikana. Sasa rero duhagaze aha ngaha natwe dushima ku by'imirimo Imana yakoze. Hariho abantu benshi bavuga ngo turakabya, ngo duhora dupostinga ngo buri kwezi itariki zigeze. Hari ijambo bakunze kuvuga cyane ngo ntimwobyumve. Rero ntimwobyumva, hariho benshi babimbwiye ngo se nkuko mwamukabya cyane, ngo ni benshi bakora impanuka pe. Ariko rero kuba turiho ni ubuntu bw'Imana, natwe si twebwe kuba twararokotse. Hari ahantu iryo barabara twakorewemo impanuka, twari twakoze impanuka ari samedi mu gatondo, zari tariki 24 z'ukwa mbere. Rero mardi yaho nyine hariho ngo akaminibisi kano gatwara abantu batarenze 20 ngo kahakoreye impanuka. Iyo minibisi harokoka umwana umwe w'uruhinja, abandi bose bitaba Imana. Iryo barabara muribonye ni ryiza pe, riragororotse, turenga amakorosi, ariko aba ariryo tuje gukoramo impanuka. Rero haguye benshi, si uko aricyo twaba tubarusha pe, ni ubuntu bw'Imana gusa. Imana nishimwe. Icya kabiri, ndashimira bene data twari kumwe. Nije wari nka mutoya, bakangirira impuhwe cyane nyine, hamwe no naje nkumva birandenze, kandi nasa nkaho ari nje ukomeye muri bo, abenshi muri bo. Mera aha ngaha cyane ndamushimira, ni umuntu mwiza cyane. Uyu mumama hano umuntu mwiza cyane, sinabona uko mbivuga. Byageze aho dukora impanuka, ni ijwi ry'iwe ariko numva ariko asaba Imana ngo: "Mana dutabare, Mana tugirire neza," kuko igihe twakoze impanuka ntawe wari kubona gusa nyine byarangiye, hahandi utegereza ko ikintu kigukubita nko mu nda cyangwa se ukubita ahantu umutwe nyine bihite birangira. Ariko imodoka yagira ngo iradunda, nkumva gusa ijwi igiye karasenga, nkumva ndacara amahoro, nanjye ngashima umutima, Mana urakoze. Imodoka ntirahagarara, iracakomeje nyine ibiranduka. Rero mere ndamushimiye cyane. Kuba ndiho ni ubuntu bw'Imana bwonyine, ntacyo twatanze. Twari tugiye gutabara nk'ibisanzwe umuvandimwe Iva wari wabuze mama wiwe. Urumva ko twari tugiye gusoza ikiriyo n'abandi bagahita baza ku kindi cyacu, ariko Imana yadukuye hariya, nishimye. Ikindi nshima, ndashimira inshuti n'abavandimwe nyine bampaye pole, baduhaye pole, kuko twarababonye pe. Kuko hari igihe uri mu kibazo kandi nubwo wabona ko utari hafi kugishikira igisubizo cyacu, ariko abantu bagatikomera, uzumva agatege kagaruze. Rero natwe twakoze impanuka, abantu nyine ukabona umuntu agushize kuri sitati yandikaho amagambo zonyine bikagutera ikintu, ukumva nanone wopfa bikagira inzira kubera urukundo nyine mwatweretse. Ni ukuri byari byaturenze, ariko simvuge ngo gupositinga ngo nirwo rukundo pe, oya. N'abataradupositinze hari bamwe batari batuzi baduhaye za pole, ariko mwese turabashimiye abaduhaye za pole, mwaradukomeje cyane, kuko hari benshi bakora impanuka ubwenge bugatakara, ntibabashe no kwibuka aba inshuti ziwe, abavukanye. Rero Imana ibagire neza. Nshimiye n'umuryango wanje, papa na mama nabo baje gufatikanya nanje mu mashimwe, nabo barankomeje cyane, kuko nibo bantu ba mbere nahise mpamagara igihe dukora impanuka. Nuvuga ko ari nkazo nimero zari hafi, ko uwo munsi nyine mu ijoro nari naseze papa mubwira ko tugiye kuja ku kiriyo. Rero twakoze impanuka, bari mpamagara wa mbere. Ikintu cyabaye, yahise yihutira kutubaza twese ngo ati: "Se bose bameze neza n'uyu mumama?" Noneho birandenga, mama nawe ahita antelefona ngo ati: "Mbarusha ni wowe turi kuvugana?" Noneho bikandenga cyane pe, kuko ahantu Imana yadukuye mwobyumva mugani w'ijambo ryakomeje guca hano. Rero dushimiye Imana yo mu ijuru, ntitwabona icyo tuyiha. Hari ijambo mere hariya yavuze nyine yabwirijeho, amashimwe niyo Imana, nibyo biryo by'Imana. Nta kindi twabona tuyiheza no kuyigaburira amashimwe. Byaba mu bihe bigoye ni ugushima, ibihe byiza ni ugushima. Rero kuba twadushima kuba twarakoze impanuka si uko aricyo turusha abandi. Hari ababuze ababo, nk'umukobwa wa Revera yaragiye kandi nawe yakoze impanuka pe. Tunatanze na pole, komeza agire iruko ridashira. Murakoze. Yesu ashimwe. Natwe turashima Imana ko turi bazima, Imana ishimwe.